bikomeje gutya ntago byazaba ari byiza cyane yego icyo nsaba buri muririmbyi mugenzi wanjye wariwe wese waburirimba muri korali waburirimba ku giti cyawe nuko ukora ibintu wumva ko uri kubwiriza ubutumwa koko yego nta kindi we bwiriza ubutumwa ibindi bize nyuma papa satari yo kuvuga ngo mbona amafaranga ngire nte Theo hari abantu bagira urukundo yego hari abantu bagira urukundo pe umuntu akubwira uburyo agukundamo wo kumva ni ibintu bikurenze ko bise ibyo bintu ibi bintu bibaho haracyaho abantu bakwereka ko bagukunda bigeza yego umva niba ari ikintu kinshimisha ni ukubona abantu bari kumbwira ko bankunda dukunda kuririmba turagukunda bima motivation yego bikaba motivation yo kuvuga ngo uyu murimo yibuze hari cyo nkora abantu kikabanezeza yego Reka twongere tubasuhuze kandi tubifurize kugira ibihe byiza aho muri mu bice bigiye bitandukanye by'u Rwanda amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwe mukunda kandi mukurikire ibiganiro bigiye bitandukanye bya kwiringira TV tubifurije kugira ibihe byiza nge nitwa Theophile byukusenge nge na Suzana twibereye mu burasirazuba bw'u Rwanda sibyo yego nibyo mu karere ka kaka Bugesera Tufije kugira ibihe byiza mwebwire mudukurikire muri mu majyepfo y'u Rwanda majyaruguru abandi mu majyepfo na yavuze burasirazuba no mu burengerazuba nabari mu murwa nabari mu mujyi wa Kigali noneho hari abandi bantu badukunda badukurikira kandi namwe babakunda babakurikira abenshi dukunze ko kubita ngo ni intara gatandatu y'u Rwanda eh aba diaspora eh banza kwiga byari bigoranye Ako naringiye kuvuga ngo na virusize. None virusize nagare mu Rwanda. Hakurya ishyamba. Ako banza banya cyangwa. Hakurya ishyamba yabikomeye. Arahari cyakoze abantu ba abantu nanone abantu bava muri birabice azi kugira amasa sumunanira. Eh ni kure no munane. Ugenda wicaye. Eh yo watinze no munane. Ago biba byoroshye. Suza turakwakire kuri kwiringira TV. Murakoze cyane kunyakira. Imana ibahe umugisha. Tuvuge ka kazina se. Kamukanza irambaho. Aziko Moyize harya yitwa Moyize nayo nta se hafa ngahora. Oya. Moyize yitwa w'Imana. No, Moyize mu babimbuze. Eh, Moyize se. Nzabandorada. Nzabandora nzayinamba. Ubundi wajya ngo. Waize turagusuje kandi tukwifurije kugira ibihe byiza uri. Nasuje cyane uri umupapa. Eh, umupapa. Umupapa mwiza cyane. Suza turakwakire abenshi bakuzi muri korali kugana Yesu. Ni korali watangiye kuririmba muri ryari? 2021. Yego. Tangiye kuririmbamo 2021. Subwo mu kwezi kwa gatandatu. Kwa gatandatu ejo bundi uko byamera kose ejo bundi urumva ubwo ni tugiye kuyora neza uburi byari twatukiri muri covid ya twa tukiri muri covid igihe abandi basohoka gura vote ngiye ninjire ngiye ndinjira to yego byari bikomeye kiriya gihe kuko abaririmbyi benshi bacitse intege icyo gihe yego ariko abandi tubigiriramo umugisha rero ndashima Imana kuba nanjye ndi muri abo ngabo bakikomeje umurimo kugeza uyu munsi yego korali kugana Yesu ni korali wari ufite amakorali menshi agiye atandukanye abaririmbyi bagiye batandukanye b'inshuti zawe ko najyaga nkubona ndabizi kera cyane ukiri n'umukobwa sibyo korali kugana Yesu waje kuyisanga muti korali kugana Yesu nari nyize na mbere bifuje ko twakorana umurimo ariko ntibyakunda uko nari ndi Kigali ariko biza kurangira dukoranye umurimo yego uko byagenze rero nagize igihe cyo gushinga urugo mu gihe cyo gushinga urugo rero biba ngombwa ko njya kubimuhanga nanjye ubwo mita nisanga muri korali kugana Yesu yego ni korali yakwakiriye ite ni korali yanyakiriye neza cyane ariko ku rwego udashobora kumva kandi korali yanjye aho muri ndabashimiye mwese mwanyakiriye neza kugeza na nubu tubanye neza namuhora
wasanzemo abantu benshi bagiye batandukanye ubundi tujye mu mateka ya baririmbyi cyangwa se y'abantu bakunda gospel muri rusange abenshi bakunze kuvuga ko kuririmba ari impano batangiranye cyangwa se ari impano baje kwisanga bafite cyangwa mo kimwe bakaba barayibonye bamaze gukura hari ababyiga mu mashuri ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye indirimbo yo kuririmba cyangwa se sorry impano yo kuririmba kuri Suzana yatangiye ryari ntabwo navuga ngo yatangiye ryari kuko nkuko bivuze hari abantu baririmba kubw'impano ibarimo yego nangira nuko byagenze naririmbye kubw'impano indimo byahereye kera tukira abana kuko famiye yanjye yose yabaye abaririmbyi tubikuriyemo rero tubikunda gutyo kugeza na n'ubu Imana iracyatubashije kubikora n'uyu munsi wa none muri abaririmbyi iyo ugiye kureba nkawe nka Suzana ukareba imiririmbire ndetse n'imikorere y'ivuga butumwa binyuze mu ndirimbo uyu munsi wa none haba mu gihe cy'ubu no mu gihe cyashize ubona icyiza kirimo ari iki cyangwa se cyaje kiba ari ikihe igishya kirimo cyangwa icyiza kirimo haba byose nta kibazo bo icyiza kiba mu kuririmba rero icyambere ni umunezero kuko kuririmba bitanga umunezero pe niba ari ikintu gitanga umunezero ni ukuririmba njyewe iyo ndi muri korari sinavuga ngo ni ukuririmba gusa iyo ndi mu muryango wa korari ndi muri korari nta kintu numva kinejeje nkabyo yego hahandi na repetisiyo mba numva uwo munsi nyine wa repetisiyo mba numva bwatinze kwira ngo amasaha ya repetisiyo agere njye muri repetisiyo kubera haba umunezero pe kuririmba bwa mbere bitanga umunezero ikindi bifasha buriya ibintu abaririmbyi turirimba ni amagambo akomeye cyane bisaba ko twebwe ubwacu tubanza kuyumva kugira ngo ibyo turirimba tubashe kubisobanura neza cyangwa se bya bindi twita geste tubashe kuzikora neza ariko bijyanye nibyo uri kuririmba ya nibikurimo nibyo uri kuririmba kuko hari umuntu ushobora kuririmba ibintu bitamurimo yanarangaye pe agashiduka yakoze n'ikimenyetso kidahuye n'ijambo avuze kuririmba rero ikindi bifasha mwuka wera kuba nyine ukuzanira mwuka wera ukumva nyine ufite imbaraga yindi ikurimo muri wowe bisaba rero kubanza kubyumva wowe ubwawe kugira ngo abo ugiye kubibwira nabo bibagirire umumaro kuko uburyo bibabwiyemo kwa babashije kubyumva ni ingirakamaro cyane ya ubundi warumbaje ngo aho bigeze hari umuririmbyi aririmbye ngo amajyambere arihuta vuba nk'umuyaga uyibonye imiririmbire yo muri kiriya gihe cyacu cyashize n'uyu munsi wa none ubona urwego imiririmbire igezeho cyangwa se urwego amakorera agezeho mu kuririmba byarabigezeho biri hehe uyu munsi wa none ugiranyije n'ibyo twarimo muri kiriya gihe bo bigeze ahantu heza hari iterambere koko kuko ugeranyije imiririmbire ya kera n'iy'ubu biratandukanye cyane ariko bitandukanye mu buryo bubiri uburyo bwa mbere bitandukanye icya mbere ni iterambere uburyo ubona nyine amakorari akora iterambere gukora amashusho meza amajwi meza bagasohora ibintu byiza bagakora amaronshi meza mbese ubona ari ibintu nyine bisigaye bishimishije cyane ariko nanone ku rundi ruhande abaririmbyi dusigaye dukora umurimo wo kuririmba nka business ntabwo tukibikora nk'ibintu twumva ari nk'umurimo w'imana turimo dusigaye dushaka kubikora nka business nkaho turi mu bintu byihangana bya business by'iki nyine ukabona bitandukanye na kera buriya bari bafite umwihariko wo gukora ibintu mu rukundo no kubikora bafite papasi yo kwamamaza ubutumwa yego ariko abaririmbyi bo muri iyi minsi icyo kintu nacyo tugitandukaniyeho yego ubona bishobora kuzagira iki byungura mu murimo cyangwa icyo byangiriza mu gihe byaguma gutya kumva ko ari business mbere YouTube itaraza ibintu byari byiza cyane ariko ubona aho YouTube iziye ni iterambere ni byiza ivuga utumwe rirakorwa cyane Petro nabishima kuko urabizi ko akenshi nkatwe dukuba tuba turi kuri iyi mihanda dukoresha kaya mvugo yabo hanze turarikira amakore ndetse n'abandi bantu gukoresha YouTube ariko usanga iyo bamaze kubikoresha batangira guhinduka abandi bakumva amafaranga bakumva ibiki ugasanga umuntu ntagakiri gutwarwa n'ubutumwa we ari kuririmba ahubwo ari gutwarwa no gushaka ngo reka nshaka amafaranga ngwize amafaranga ya YouTube ubona ibintu bishobora kuzatwa bishobora kuzangiriza iki uyu murimo
bikomeje gutya ntabwo byazaba ari byiza cyane. Yego. Icyo nsaba buri muririmbyi mugenzi wanjye uwo ari we wese, waba uririmba muri korali, waba uririmba ku giti cyawe, nuko ukora ibintu wumva ko uri kubwiriza ubutumwa koko. Yego. Nta kindi, we bwiriza ubutumwa, ibindi bize nyuma. Papa satari yo kuvuga ngo mbona amafaranga ngire nte, ahubwo bwiriza ubutumwa we, kuko nanone ntago twareka gukoresha ikoranabuhanga. Yego. Kuko buriya mu ikoranabuhanga nayo amafaranga nayo ntago twareka kuyashaka. Yego. Ikoranabuhanga yego, kuko riduha amafaranga rikanadufasha mu iterambere ry'uwo murimo turimo. Yego. Ikindi ikoranabuhanga ridufasha, hari abantu buriya bakirizwa ku ikoranabuhanga benshi cyane. Ya niyo mpamvu dushyira n'indirimbo ku ma YouTube akajya hanze, mbese social media ikadufasha kwamamaza ubutumwa bwiza. Ariko tumenye uburyo tuyikoresha yituganza. Ya yituganza, tumenye uburyo tuyikoresha n'umurimo tugomba gukora. Yego. Twakwibaza tuti uyu munsi wa none kubona tubona hari dukeneye kubona hari abantu bakizwa cyangwa se bongererwa gakiza uyu munsi wa none, impamvu ikiza cy'ikoranabuhanga njya kubona nkanjye nkabona abantu bo mu mubara bo baranyandikiye. Sinzi niba namwe bijya bibabaho. Sibyo. So rero ni ukuvuga ko ikoranabuhanga ni ingenzi, ariko kandi turikoreshe neza kugira ngo natwe ridufashe kwamaze ubwo butumwa bwiza. Suza nkayo nk'umuririmbyi, imboni yawe ibasha kureba ite, sibyo, mu miririmbire y'amakorali iriho uyu munsi wa none mu njyana zigiye zitandukanye? Ubundi njyewe nakuze nzi numva ko injyana z'abadivantiste ari ingande n'inzungu. Yego. Nibyo nyine nakuze nzi. Yego. Kandi nkeka ko nta nicyo byari bitwaye. Yego. Ari abaririmba ingande baziririmbaga neza. Yego. Ukabona ni byiza. Ari n'abaririmba inzungu bakaririmba inzungu ukumva ni ibintu biryoheye amatwi pe, ukumva ni byiza. Ariko aho bigeze ubu sigaye mbona byarivanze. Twarabivanze pe. Injyana ntukimenya ngo iyi ni ingande, ntukimenya ngo iyi ni inzungu, mbese ibintu twarabivanze ku rwego ruri hejuru. Rero ko iyo uvuzeho kabine gutyo benshi bavuga ko utari umusirimu, icyo kibazo kiriho uyu munsi wa none. Umusirimu se cya simbizi, ariko ubwo wenda wasanga ntanari we. Ariko mu bigaragara ntago ari ukuvuga ngo si ubusirimu tewo. Mu bigaragara injyana ya kidivantiste yarivanze pe. Tujye tubwizanya ukuri kandi tubivuge mu mazina yabyo, injyana yarivanze tujye tubyemera. Kandi yavanzwe natwe abaririmbyi abasirimu nitwe twe. Urumva, ntabwo tugishaka kuza mu rusengero, ntabwo tugishaka kuza turi kuririmba ngo duhamye Imana, ahubwo turuguja ngo turi abasirimu, tugaragaze ko turi abasirimu. Rero byarivanze pe, byarivanze. Ariko twizera ko Nyagasani azadufasha tukagaruka mu murongo neza. Yego. Bikagenda neza. Mu minsi yashize tubona tugira gutya, tubona itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi riravuze riti abaririmbyi muri gutatira hari ibyo muri gukora bitari byiza. Sibyo. Riti abaririmbyi muri kugira gutya mugakora indirimbo n'injyana, haba imyambarire ndetse n'ibitaramo muri kwishuza muri no minsi, byose biri kwerekana ko mutagifite mwuka. Yego. Ibintu byinshi abaririmbyi baritotomba, benshi barivovota bati se biriya nibyo, ubundi icyo wabonye kitari gisanzwe muri biriya ni iki? Sibyo, abantu nyine kugira yenda uko wabibonye wowe nawe uba ku mbuga nyinshi z'abaririmbyi. Iby'abayobozi bavuze. Yego. Njye iby'abayobozi bavuze ndahamanya nabyo. Ndahamanya na byo pe. Yeah. Ariko buriya tewo hari igihe buriya bariya abantu abayobozi batubwira. Yego. Twebwe amakorali tukumva ko ari ukutwanga. Yego. Ariko niba natwanga mureka kwange. Ha, wowe se biragutwara. Murimo n'uw'Imana. Niba abikoreye kukwanga, mureka kwange biramureba. Yego. Urumva? Umurimo n'uw'Imana wazabibazwa ku giti cye ko yagize urwo rwango kubaririmba. Ariko urwango bura ntiruramba. Yego. Azabibazwa ku giti cye. Wowe reka twige kugendera mu murongo w'itorero. Kuko ibyo tuba twigira byose, nubundi itorero riravuga
cyangwa se ubuyobozi buravuga washaka kunyura hanga habavuze ngo nyura nubundi bikarangira bakugize ngo yego bakagushira hasi noneho nabantu bakakwibagirwa ko wigeze kubaho ikiza naho kugira ngo bagushyire hasi noneho tunakwibagirwe wagendeye ku murongo bashaka abantu tukakomeza tukakumenya hari cyo bitwaye ugakomeza ukavuga nubwo butumwa bwiza ugakomeza ukavuga ubutumwa bwiza ntacyo bitwaye pe nge numva ntacyo bitwaye kandi icyo abayobozi bavuze nemeranya nacyo rwose abaririmbyi dusigaye dukabya ku bigendanye n'imiririmbire yacu turakabya pe iyo umuntu ari umustar abari inyenyeri muri kira hose ibyavuzwe mu magrupu arabibonye byinshi abarimbyi benshi abantu bari vovota ariko mu byukuri wabonaga ko nubundi byo bivovotera nta n'ikintu bimaze suza uri umwe mu bantu nanone bamaze kumenyekana cyane iyo ugiye ahantu ukabona abantu bakwakiriye iyo ugiye ahantu ukabona abantu bagusuje mbese barakwishimiye biguhasura kimuri umurimo wivuga butumwa urukundo rw'Imana urubona uti sha teo hari abantu bagira urukundo yego hari abantu bagira urukundo pe umuntu akubwira uburyo gukundamo wo kumva ni ibintu bikurenze ko bese ibyo bintu ibi bintu bibaho haracyaho abantu bakwereka ko bagukunda bigeza yego umva niba ari ikintu kinshimisha ni ukubona abantu bari kumbwira ko bankunda dukunda kuririmba turagukunda bima motivation yego bikaba motivation yo kuvuga ngo uyu murimo yibuze hari cyo nkora abantu kikabanezeza yego buriya teo ntago kubwiriza ubutumwa ari uko abantu baba bumvise ikintu wavuze gusa buriya hari n'abantu hari n'umuntu uruhuka mu mutima yararemerewe ariko akaruhuka mu mutima kuko yabonye ko rarigera gute iririmba hari iryo naryo nivuga butumwa buriya iyo amazi cyumweru cyose ababaye yaza hano ku rusengero akabona ko rarimba akishima mu byukuri yumva ruhutse mu mutima rero abantu bambwira ko mu nkunda umva muramotiva cyane pe mutuma nkunda kuririmba cyane biruseho imana ibaho umugisha yego ubona ari iki kuririmba sibyo usibye nda kuvuga ngo nivuga butumwa ubona ari iki kindi byakumariye nungutse inshuti nyinshi yego nicyo cyambere byatumye nunguka inshuti nyinshi nyinshi pe ku buryo udashobora kubyumva ubufite inshuti nyinshi kubera kuririmba yego ya usibye kunguka inshuti nyinshi mu buzima busanzwe ubona kuririmba sibyo ari iki bishobora gufasha umuntu utabikunda kuko hari umuntu ubikunda ariko atazi kuririmba hakaba hari umuntu uzi kuririmba ariko agize iki atabikunda abo bantu babiri ni he message waba bon ntago abantu bose baba muri korali ari uko babazi kuririmba yego buriya muri korali habamo ingeri nyinshi habamo abazi kuririmba bagafata mikoro bakaririmba korali gaseruka neza harimo bakora geste abantu bakishimuka urugero nkanuza muvuge nyine umugore wa perezida kugana Yesu turagusuhuje mama kesi ndagusuhuje atwe turagusuhuje nka kwiringira TV yego nka mama kesi abantu ukabona bamunezerewe ukabona kandi ntabwo arafata mikoro oya ukabona bamwishimiye ukabona nyine abantu baranezerewe kubwe muri korali hakabamo n'umuntu ushobora kuba ufite amafaranga kamemo yego erega muri korali dukenera amafaranga oya niko bimeze menshi kandi ahubwo menshi cyane yego muri korali uwo muntu umva atanga support ikomeye cyane kuri korali yego ashobora kuba atazi kuririmba ariko akaba afite amafaranga yafasha umuntu yego cyangwa yaba atarayikirenga yafasha korali ariko akaba yabasha nk'uko twaje muri sorute akaba yabasha gutegera umuntu wagize ikibazo cyo kubura iki agatiki mbese ntago kuba muri korali ari ukugira gute ari ukubuzi kuririmba gusa rero wa muntu we utazi kuririmba kandi ukaba wakwifuza kujya muri korali cyangwa se ukaba wumva utanajyamo kubera ko utazi kuririmba mva rwose wajyamo bigakunda ukabona umunezero wo muri korali ukabona umunezero wo kuririmba uko bimeze mbese ukumva uranezerewe suza ndumva bahamagaye mugiye kuririmba ngira ngo hari niba bari kubyumva twagasore ntago twagakomeje ikiganiro ariko bagiye kuririmba reka tukurekure niki wabwira abadukurikiye abakunzi ba kwringira TV cyangwa se message wa kwringira TV abakunzi ba kwringira TV cyane cyane ndabashimiye uburyo mukomeje kudukurikirana
rwose Imana ibaho umugisha ubundi mukomeze mukurikirana ibiganiro Theo abagezaho ni byiza cyane abayabazaniye amakorali meza kandi rwose mujye murushaho gukunda umurimo w'Imana twese Imana duhana umugisha vuba haturaza guserebura 10,000 bya subscribers umva Imana yabwishyuye bari chimwe na Suzana zabigira mu ruhare yego reka tubashimire bari badukurikiye yego mwakoze kubana natwe reka turekure Suzana ajye kwiririmbira amahora akomeze kubana namwe.